reka nibarize roje group sange yawe ni iyi uretse ibyo ngibyo twageze mu maraso oya nakantu gato nayishatse kukubaza kumenya impamvu udakunda inyama uri umuntu nyine wikundira ibiryo nk'ibyo kuko usanga wowe inyama ndazirya ariko sinzi ikunda ibiryo by'imvange iyo ariyo yose akapfa kuba ari inyama ariko ibiryo by'imvange ariko ntabwo ngingo ngurube wakiraza oya umukobwa mwiza wari ingurube kiraza rwose wawe tuzana karizo cyangwa wariye n'akazana ubwanwa umugara mu nzira yo gusoza ngo mwaramutse mwaramutse mwiriwe neza abakunzi ba Muraho Rwanda twongeye kugarukana ikindi kiganiro kijyanye n'iby'imirire hano ndi kumwe na Janet ndi kumwe na Aroge nanjye nitwa Alto nkuko tubimenyereye rero tuba dufite topic nshya buri munsi cyangwa se wenda ibyo tuvugaho aho uyu munsi rero nibyo tugiye kuganiraho mbonero mite mbaza rero umwe muri bagenzi banjye hano atubwire ibyo byo kurya akunda gufata cyangwa se amafunguro akunda gukoresha umunsi kuwundi Jene, tukunda kurya iki mu buzima busanzwe ok mwari mumbajije kubijyanye n'imirire nshobora kuba nkunda ariko reka mbanze mvuge no ku bandi ibyo nkunda kubona abantu barya bitandukanye iyo ngiye hanze nsanga bamwe umuntu kenshi usanga afite ifiriti n'umuceri n'inyama ibishyimbo ni gake mboga ni gake ariko ubusanga abana benshi bikundira ibintu nk'ibyo nk'urubyiruko rw'iki gihe abantu bakuru ariko ngendeye nko ku giti cyanjye ngiye nkunda ibiryo byose ariko ngendeye ku byo ndya cyane nge nkunda umuceri sinawubura mu rugo ibirayi bitogosheje cyangwa ibyo twita imvange nkabivanga n'ibitoki byo si ni ibiryo ntajya mbura mu rugo ni ibiryo nkunda ariko nanone nkongera nkakunda amateke ariko y'amabwayisi amabwayisi nayo samwe abafite ukuntu abameze ngo urari nk'iko akundikira iki kiba kimeze ukuntu nyine iki namwe amafu bifite nka ari nyifu nyine gifitemo akamove urakoze kare amafufu amabwayisi ufite muze wange we amabwayisi cyane n'ubwa mbere narabyumva amateke araryoha cyane arandyohera kurusha imyumbati arandyohera kurusha ibijumba nagushishikariza kuyamenya ni meza cyane araryoha rero nibyo ukunda sinkunda kuba nyafite mu rugo cyangwa ngo uraje ngo usanze hari ariko nyageze nk'ahantu bayatetse kwa kundi umuntu ataha ubukwe agasanga arahari sindi simbuka ariko iyo mbona ukuntu umeze rero arabyibushye kabisa ubwo duherukana ntabwo ari uko ari umeze nsigaye ndya bro ntabwo ukunda kurya amafiriti se byose nakubwiye ko ibiryo byose njye mbirya bipfa kuba biri aho ariko nkubwiye ni ryo nyine utabura ku isahani yanjye ese ubundi ni iki gituma cyaje gituma imirire ihinduka cyane mu Rwanda ko twa tumenyereye kurya nk'ubundi nakoze turya ibishyimbo bivanze n'ibirayi tukabifata ibijumba bisanzwe tukabivanga nako tukabirisha ibishyimbo cyangwa se wenda tuboga kuki indyo zagiye zihinduka mu gihe tugeze mu bungu busanga umwana w'iki gihe akunda ifiriti cyane hari ikintu simbizi neza ariko ntekereza ko amalimentation no kugenda uhura n'abantu bavuga ngo ibi nibyo bigezweho ibi nibyo cyangwa bitewe n'ukuntu wisanga muri sosiyete ubusanga abana ugasanga umuntu akunda ngo ifiriti ngo ukunda salade gusa ngo ibintu bikecap nyine ugasanga nibyo usanga bihari noneho akenshi ngewe iyo nshaka kureba imirire yateguwe ahantu hari ahantu hatandukanye njya mu bukwe ubukwe buriya niho mbona ko hari ibiryo ese ibi biryo biracyaboneka nk'umunyigi kawunga biterwa tuvuge ngo abasaza uko ujyamo ugasangamo kawunga burahari nk'ubukwe buba burimo oya busirimutse rwose ubukwe burimo tuvuge nka batumiye nk'abantu bari buturuke nko mu Mutara umunyigi ntabwo birumvikana batumiye abantu biterwa na famiye cyangwa n'imiryango ariko biba biri muri Kigali kandi ntekereza ko ntago byacitse kuko abantu bamwe na bamwe bazi guteka ibyo biryo oya hari n'amaresitora ubusanga afite iyo mirire wenda y'ibugande
yo mu bihugu bitandukanye basanga ama restaurant afite ukuntu ateka bitandukanye kimwe n'umugeni cyangwa abakoze iyo ntuza bavuga ati icyo tugiye gukora kubera imiryango yacu harimo abantu diabetique abantu batembe abantu ba régime turabashyiramo ibiryo byabo ugasanga harimo umunyigi ikinyobwa harimo iyo myumbati harimo ibyo bijumba harimo dodo zikaranze harimo dodo zidakaranze nyine ugasanga ni ibiryo bivangavanze so rero ikintu ngiye cyakinjije nuko mbona ko hari ibiryo bitakibara ku biryo ntakibona kubona kwa kundi umuntu bateka ibijumba bakabishyiramo ibishyimbo mberuka kera kwa mukecuru bikaba umutuku bikaba ukuntu bikaba rouge bordeaux ibyo ntago nkibibona nange mberuka kera okay twihuse rero Roger sasa rero niwe tugezeho wowe ubona gute imirire iminsi cyangwa se ukunda kurya iki mu buzima bwa buri munsi ye rero nge ntandukanye na Jane je suis un peu plus grand. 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 Mu buzima bwanjye nkunda ibirayi birimo ibishyimbo by'imvange pe ibyo ni byo biryo byanjye byane iyo waba ufite inyama zingana gute ako biriya biri hariya ibyo wahitamo reka nibarize Roje group sange yawe ni iyi uretse ibyo ngibyo se twageze mu maraso oya nakantu gato nayishatse kukubaza kumenya impamvu udakunda inyama uri umuntu nyine wikundira ibiryo nk'ibyo kuko inyama ndazirya ariko sinzikunda hari abantu nyine barya inyama ariko batazikunda none hari umuntu wawumva ko buri munsi niwakunywa inyama n'ifi ntiwayirya nyine ntabwo tuba tubyanze ntabwo baba byanze ariko ntabwo ari ibintu bigushira ukunze cyane njyewe rero nshatse namara icyumweru ntari inyama ntabwo byavamo ibiryo by'imvange iyo ariyo yose akapfa kuba ari inyama ariko ibiryo by'imvange ariko ntabwo ngingi ingurube wa kiraza oya umukobwa mwiza wari ingurube kiraza rwose watuzana karizo cyangwa wariye nakazana ubwanwa umwaramunze ari gusoza ngo mwaramutse mwaramutse karagaciyeho hanyuma se dukomeze icyo nakubwira ibiryo byose pe njye mba numva nta kibazo ikibazo ni ukurya ibintu twakwita wenda nk'ikizira hari ibintu byo mu madini ngo akabenzi baba bavuga ingurube ubwo ariko njyewe icyo nyibonye ndayirya nta kintu intwara singire abo mbipfa nzabipfa nabo rwose ariko ntabwo njyewe ibiryo byo kuvuga ngo ibiryo nkunda ni bimwe pe nkunda imvange y'ibirayi waba umugabo utangukandi ariko najya nkugura wajya uhaha inyama walahi ntabwo mwahuza nako nyine najya mutekera imvange ze njyewe nkaba nzi ku nyama ahubwo se nandi kwibaza oya njyewe ngiye ko mutari kumbaza reka turakugarukaho be wewe yanabyibushye waranabyibushye utaje tukujya dutwe tukiri hano sigaye mfite ibiro byinshi cyane ahantu nyine icyo ngiye nababwira nk'ibyo bintu mwambaje muvuga ngo intujyo y'ubu ngubu abantu benshi bakunda hari ibyo yavuze by'amafiriti nyine usanga abantu ubu ngubu n'amaresitora ntiyabura ifiriti kandi ibyo usanga muri iki ariko ifiriti iri mu bintu ifiriti bayiteka muri spesiyare ifiriti ni ikintu cyinjiza nyine abari akompanya manyine ariko buriya niba ari ibintu bya mbere mugomba kumenya buri ibirayi byagiye mu mavuta bikitwa ifiriti vitamine iba yapfuye na vitamine niye kuko nije ngo nubaye kirashya no kucyoza ukacyoza utajya hasi ukagiteka ukagiteka hari bitaga amaganda murayibuka muri interna barabifataga amaganda n'ibirayi buzaga nyine bakabitogosa mukabirya gutyo bakabitogosa gusa mukabirya gutyo n'ibishishwa byabyo n'ibishishwa hari ukuntu bagifata bakacyoza gutya umwanda wose ugashiraho ibigo biragwira abantu bize mu gishanga twe twize twizana mu hakurya yongeyo okay reka nawe tukugaruke nk'uko wari utubajeje wowe
imeze bite ku bijyanye n'imirire yego yaba iyo ukunda yaba ubona iyo hanze yego njyewe rero ukuntu bimeze imirire yanjye bo bitewe n'ahantu wenda twagiye tuba cyane twagiye tuba navukiye muri Congo muri Congo urumva rero abakongomani ikintu cya mbere uhita wumva wumva iki umva inyama wenda cyane cyane amafi isombe ukumva agasombe ukumva ubugari bw'imyumbati wenda kawunga wese cyane ikintu kawunga ntayo baza ubugari bw'imyumbati mana yanjye umva nari ubugari kugeza n'isanda cyaburya kuko nakunze mbibona nyine nibwo mu mashashe babwita mukecuru wanjye akunda ubugari cyane uri kuvuga ntuza se abyita uravuga uburobe se hari uburobe hari uburobe akaza hakuno uburobe ariko bashashe gutya bakunda kuburisha ubunyobwa rero niko twakunda ukarijyaho ubukarye n'ubunyobwa gutya umva birani sawa cyane iyo uburobe so ubugari rero twe turabukunda cyane ko nka mukecuru wanjye niho yavukiye bahungiye nyine uyisangayo abantu barya ubugari cyane amasombe se nakubwira no gufata ikinono ukagishyira mu isombe abana bari sawa cyane no kihene kimbwa cy'inka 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 kabisa urumva rero ngiye umbaje byo nkunda ubugari isombe na dodo ngiye dukunda mu rugo cyane wenda ni ifi nayo izo bita makayabo umeze nk'abakongo atubona makayabo nayo bagiye makayabo kuko twafashe imico y'abakongomani n'ubundi nanjye nigeze kuba Gisenyi kandi kuko Gisenyi ni Goma niba twaravuye Goma twagiye Gisenyi urumva ko ni imico ni bimwe cyane ni ibintu bimwe ko ariho nize narangirije narahabaye ndabizi imirire yabo bagira isombe rero ukuntu barya isombe bitandukanye n'uko mu Rwanda bazirya barisekurira bakanayiteka ntishye neza bayiteka iminota mike yego ntabwo birimo vitamine kareka ntabwo nabikunze nyine uba wumva iyo utabimenyereye wamenyereye kurya isombe iseye uba wumva nyine biri disgusting wumva nyine bitameze neza mu kanwa uba wumva nyine ari nk'ibintu by'ibikatakazi ukuntu noneho reka twongere dukomeze sasa duhindure ndi kwibaza se ari nko kuvuga ngo ugiriye umuntu inama y'ibyo yarya wenda byiza wamugira inama kurya ibyo bimeze gute ubundi baravuga ukuntu ahubwo se indyo yuzuye bimeze gute ubundi ni indyo igizwe na salade salade ni iki se salade ubwo ni ibintu bijya ni avoka ni tunguru ni inyanya ni imboga n'amakokombre n'utuntu twinshi akabaho n'ibiryo nyabiryo bavuga ngo utetse ikijumba hariya ibiryo bitagira amavuta ubundi nibyo biryo bya mbere by'intungamubiri wenda ukongeraho n'imboga wenda ni ukongeraho n'imboga ibishyimbo cyangwa amashaza cyangwa dodo nk'uko bivuze nk'amashu muri make utuvugire wenda utetse ibijumba utetse imboga rwatsi ushyizeho wenda na salade na voka kubitaho akavoka hari ukuntu babigenza agafata akanyanya n'udutunguru bakabivanga muri make uba uriye neza nyine mba numva ko uriye neza ibiryo bitagira amavuta uba uriye neza niko njye mbizi nanjye numva nisha nagira umuntu inama buriya ntabwo najya kure ibyo ngibyo ibyo kuko ibiryo byiza ntibitagira amavuta menshi binashobokera amavuta umuntu yayareka ntabwo ari meza kabisa ariko hari amavuta bajya bavuga witwa olive oil ni sawa cyane ngo ariyo yanarya ari mabisi nta n'amavuta ya elayo elayo nayo ndayazi wanka olive oil baranayisiga ese Roje wowe urabizi ibyo bintu turi kuvuga ko narya we niyo wazana ibyo uteruye hewe wagatereka hariya wakwirira ku ishuri bajyaga bansereza ngo ni papa giporezo ngo iyo twajyaga kurya saa sita narirukankaga feri ya mbere ngafatira muri refekitwari ibiryo bya mbere bajyaga kwarura abandi bajya gutangira kurya nyagasani ka mbere nk'amazi ntegereje gufata aka kabiri ubwo nakumvisha urimo abandi bafataga ngo igikoma ibase mu ibase agatugenda kandi ducaho kuko nabaga kuri regime twabaga dufite amasukari nyine ikigo baduhaga amasukari ugashyiramo n'amandazi nyine bakayaduha
ntacyo nzibaje nk'amandazi yo ku ishuri we mana we ese amandazi ni ikigo cyayabaga cyamuyaguraga muri kantine yaguraga muri kantine ariko nayo nakundaga amandazi cyane sinzi impamvu yewe nange niba byaragiye ntumbaze Roger byagenze gute ku ishuri mwaryaga gute ku ishuri wenda utaramuca mu ijambo utaramuca mu ijambo ngiye icyo nabo cyateraga igifu cyane n'amandazi ku ishuri n'abana muri kino giye burabajye birinda kurya amandazi menshi cyane atera igifu cyane ibaze ko ngiye nanyuze muri cya gitiyo nyine endoscope bareba nyiri ko narababaraga mfite mbisebe n'iki ariko bakangira amandazi yabigutse eh sha nari amandazi muri internet cyane amandazi kubera ko ari amavuta ya konavuyemo bigata birangira nahese nyira kabisa so ibintu ngiye nabonye muri iki gihe abantu b'ubu ngubu mwirinda amavuta ibintu by'amavuta amasukari abantu bakuze muri iki gihe bafite imyaka igera muri 70 60 80 90 abo ngabo birira imbwije barariye ibiryo byikomeza umubiri ibindi biturya byinshi biva mu nganda mwirinda amavuta menshi nabo ahwe se twe tuzagera aha asha nitwagera tuzashimira nuko gereza nyo tugakoraga sport yo byutse nikora du sport twanyanywa amazi nkagera gute ariko eba natari njewe rero ubutaha ubutaha nuko uzagenda umuntu abereka indyo nzimara ukagenda ukajya nko ku isoko ukavuga ngo ikijumbo ukavuga na vitamine yacyo ukaje buri kintu cyose buriya mujye mufasha n'abantu bashaka kuvuga cyane ko se indyo yuzuye ibintu biba bimeze bite kwaza ashaka n'ukuntu umuntu ashobora kuba yakora ibyo bintu kandi bikaba biryoshye pe ese undi wambaga ni umuntu ashatse kujya nkita yawe yaronze ngo ufite ibiro nk'ijana rereka nkubwira yabigenza gute yagushaka cyangwa ya oya reka se ntago kuvuga ngo umuntu yanshaka cyangwa iki njye nakubwiye ko ibiryo byose njya ibyo byaba bifite amavuta ayo mafiriti ndabirya ahubwo urugero ubiryamo n'urugero n'inshuro ubiryamo ahubwo ikindi kintu namaze kubona ngubura ngo ibiro tugira cyangwa se n'uburebure ngo birajyana ngo nkanje mfite ibiro 80 none uburebure mfite urabona ko nyine birajyanye ariko hari igihe usanga nk'umuntu wenda urana nk'umuntu wenda se ufite nk'ibiro wenda nk'ijana na 50 areshya nkanje uwo muntu aba ari ikimuga rwose so bigusaba kugira ngo ugabanye ibintu urya bitari ngombwa ukore siporo ibintu by'indimu cyane hari abantu ariko gukora regime bibananira kugira ngo bijye bigenda neza bajye biyiriza ibyo twita kwiyiriza rega kwiyiriza nabyo buriya ngo byongera iminsi yo kubaho wowe ufata igihe ukavuga uterekana iyiriza uyu munsi kugira ngo ya quantité wajya gurya igabanyuke kugira ngo nuza no urije uze kurya ku munsi wenda urije rimwe ku munsi icyo nababwira abadukurikira muri Rwanda shaka kuzabagira ku masoko yose yatandukanye kabereka uburyo umuntu ashobora gufata ifunguro rye akarirya ryuzuye irimo intungamubiri zose yifuza kandi rikamufasha mu buzima bwa buri munsi yego niyo mpamvu iki kiganiro twagikoze tujya ngo tuganire ariko tuzanabibereka rero dukomeje ngira ngo ubundi byinshi twabivuze ubu wari umwanya wo kujya sorry wari umwanya wo gusa nk'abasoza kuko twabivuze byinshi kereka yari ufite igitekerezo ya uwaba ufite igitekerezo yajya munsi ahantu akakora subscribe akalikinga haba hari nk'ibindi bintu yaba azi wenda kurushaho akaba yatugira n'inama yagenda akandika ahandi ko ubutumwa bugufi akazogera inzogera akatwandikira akaba yatubwira uko yumva ibintu cyangwa uko abona ibintu cyangwa akaba yakwandikana nawe message yagira abandi bose bashobora gukurikirana iki kiganiro murakoze rero murakoze twaganiraga ku bijyanye n'imirire mu by'ukuri umuntu wumvishe neza biza mugira akamaro bura ikintu cya mbere ubuzima dufite bushingiye ku byo dushyira mu mubiri byaba ibyo kunywa byaba ibyo kurya nibyo bidufite bifasha runini cyane mu buzima so turye neza twiteho ibintu byose bizashoboka cyangwa cyangwa